reka rero dutangire ikiganiro Kids Corner no kuri Prime TV dusuhuza abana ndetse tunabaha ikaze mu kiganiro cyanyu. Abana mwaramutse mute, mumeze neza, mwabyutse muri amahoro, abarwaye mbabwire ngo pole sana, ariko munywe n'imiti kugira ngo mukire. Si byabasheri banjye? Mwabibonye rero Tantine Brenda naje mu kiganiro cyanyu Kids Corner, ntago ndi njyenyine. Uyu munsi dufite abana batandukanye bohereje ubutumwa badusaba kuza mu kiganiro cyabo kugira ngo nabo babashe kuganiriza abana badukurikiye hirya no hino mu gihugu. Nsuhuje cyane rero abana bari i Kigali, bari mu murwa mukuru w'u Rwanda, rwose nizere ko meze neza, abari Kanombe, abari Remera, abari Nyamirambo, abadukurikiye muri hirya no hino Kicukiro, Kacyiru, mbese i Kigali hose namwe ndabasuhuje cyane, nizeye ko meze neza. Hanyuma none suhuze abana muri mu majyaruguru za Musanze, za Gakenke, Rulindo n'ahandi. Suhuze n'abana bari mu Mutara, hirya iyo ngiyo rwose Iburasirazuba, Nyagatare, mujya mutwereka ko mudukurikiye cyane, ndabasuhuje cyane abana inshuti zanjye. Suhuze kandi nanone abana muri mu majyepfo za Muhanga ndetse no ku Ruyenzi, hirya no hino hatandukanye. Tujye nanone kandi Iburengerazuba, ndizera ko namwe mumeze neza cyane. Rero reka sindi njyenyine, nihuse cyane uyu munsi mbabwire ko mfite umunyamakuru mugenzi wanjye w'umwana. Ntago biza koroha. Tugiye kwakira rero aba basheri turi kumwe hano, bagende bambwira. Kaduhere hano iburyo bwanjye, ibumoso, sorry. Witwa nde? Nkurunziza Ariel, akaba ari umunyamakuru wa kabiri ugiye gufatanya na Anti. Uyu munsi mufite umunyamakuru wundi Ariel. Hanyuma twagiye n'iburyo bwanjye, we witwa nde? Nitwa Nshuti ya Yesu Teta Case. Uregera mikoro uvuge cyane kugira ngo abana bakumve. Nitwa Nshuti ya Yesu Teta Case. Nshuti ya Yesu Teta, umeze neza? Yego. Wiga mu wa kangahe? Mu wa kane. Mu wa kane? Ufite imyaka ingahe? Mfite imyaka 10. Imyaka 10. Aha, hanyuma Teta, Karame. mbwira ku ishuri iyo ugezeyo bwa mbere na mbere ikintu ukora ni iki? Ndabanza nkambara agapfukamunwa, nkaraba n'intoki n'amazi meza n'isabune. Okay. None se icyo nibaza, agapfukamunwa ntabwo uva mu rugo kambaye? Mvayo nkambaye. Uvayo ukambaye. Impamvu nari mbibaje nuko numbwiye ngo iyo ugeze ku ishuri bwa mbere wanze kwambara agapfukamunwa cyangwa ubanza kureba ko kameze neza. Wow. Ibyo ni sawa cyane. Hanyuma twagiye kwa Ariel. Ariel, wewe ufite imyaka ingahe, wiga mu wa kangahe? Mfite imyaka 10, niga mu wa kane. Wiga mu wa kane. Mwese murangana. Wow. Uyu munsi ni byiza cyane kabisa. Hanyuma wiga ku kihe kigo? Niga ku kigo cy'Inyarugunga bita Ecole San Marco. Ecole se? San Marco. San Marco. Okay. Ngaho we mbwira iyo ugeze ku ishuri ni iki kintu cya mbere ubanza gukora? Ndabanza nkareba ko nambaye agapfukamunwa kanjye neza, ubundi nkakaraba neza n'amazi meza n'isabune, ubundi nkajya mu ishuri tugatangira tukiga. Mugatangira mukiga. Mujya mugira igihe cyo gukina? Yego. Murakina se? Dukina tutegeranye, twahanye intera. Mukina mutegeranye, mwahanye intera kugira ngo mwirinde iki Teta? Kugira ngo twirinde icyorezo cya coronavirus. Icyorezo cya coronavirus. Okay. Mwabyumvise rero yuko abana rwose ikintu kijyanye n'ubwirinzi cyo barakizi. Nizera ko namwe aho muri mu rugo hirya no hino mudukurikiye kuri Prime TV, namwe mugerageza mu kubahiriza amabwiriza yo kwirinda icyorezo, ndetse abana nanababwira yuko ntabwo icyorezo gifata abakuru gusa, namwe cyabafata abana. Mugerageze mujye mwirinda. Ntabwo mujya muhoberana se? Aya? Babashuti bawe ntabwo iyo ugezeyo bahobera ukabaha musuhuzanya gute? Dushobora gusuhuzanya. Binyereke nta kibazo, nyereka ko umugenzi ugenza gute? Ukora gute? Wow. Cyangwa tugasuhuzanya, hari hanjye ndi hano tukagira gutya. Mukagira gutya, mugapeperana. Wow, byiza cyane. Abana namwe ndizera ko ariko mubikora. Impamvu tuba tugira ngo mbagira ngo ndebe ko namwe abana mubizi kabisa, ndabemeye. Twihamashi. Yes, coronavirus rero tuzayitsinda kubera ko n'abana barayizi ko ari mbi, kandi murabibona ko rwose ikijyanye n'amabwiriza cyo barakizi cyane. Twagiye na Teta. Teta, ufite ihe mano? Mfite
impano yo kuzaba umudogiteri. ntabwo uvuga cyane, ntabwo baguhaye igikoma. Bakimpaye, Banywa igikoma? yego, ndashaka kuzaba umudogiteri. Ushaka kuzaba dogiteri? Yego, kubera iki? ndabikunda. Urabikunda? Yego, Hanyuma rero ushaka kuzaba iki? njye ntabwo nzi icyo nzaba. Noneho ndumiwe simbabeshye, Ariel batigiye nakubeshye, mfite impano nyinshi mu by'ukuri, nanjye ntabwo nzi ikintu nzaba. None se ni iki kintu wumva ukunda cyane kurenza ibyo byose uzi, kuko uzi ibintu byinshi? nko kuririmba. Kuririmba? Ushaka kuzaba umuhanzi? ntabyo nzi nabyo. Ntabwo ubizi niba uzamuba? Yesu we, none se ubwo bizagenda gute? Mbese ubwo uko uzisanga ni uko uziyakira? yego, Kubera ko isi udahitamo? kubera ko hari igihe numva nzaba iki, ejo nkumva nzaba ikindi. Kubera ko ugenda uhindagura se, utavuga ngo wenda nzaba, nk'uko Teta avuze ati wenda nzaba dogiteri, wenda uvuga uti jyewe nkurikije ukuntu niyumva cyangwa se nicyo mbona nzi cyane kurenza ibindi, cyangwa byose ubizi ku kigero kimwe? byose bizi ku kigero kimwe. Reka da, mu kanya rero ngiye kuguha ijambo, wowe munyamakuru, tangira uhereze abandi bana ikaze mu kiganiro nyine nka tantine. Ubu ngubu dufite umunyamakuru witwa Ariel, presenter mushyashya. tubahaye ikaze muri Kids Corner, tukaba turi kumwe na Tantine Brenda, tukaba turi kumwe na Teta, nanjye Ariel. Tukaba turi bugire ibice bitatu, ari byo Quiz Time, Cartoon na My Talent. Yego. Okay. Abana mwabyo ko mwabonye undi munyamakuru mushyashya ababwiye ibintu tugiye gukora mu kiganiro, ubu ngubu rwose nta kindi narenzaho. Alala, hanyuma Ariel, kuba umunyamakuru nabyumva ubikunze? Wumva ubikunze? Ugeze kumbwira ko ushoboye no kuririmba, bure tujye kuguha umwanya utangire uririmbe. Uririmba wicaye, uririmba uhagaze, urahitamo. Tubwira ko ari iki? Fata mikoro vugire gutya. Ndaririmba mpagaze. Uririmba uhagaze? Kubera uri bunabyine? Nta kibazo niba ari kuririmba gusa ugume wicariye, ntacyo bitwaye, sibyo? Yego. Ngaho indirimbo ni yawe se? Ni yande? Ni umuhanzi bita Ed Sheeran. Ngaho twagiye. Umwanya ni wawe kabisa, tangira uririmbira abandi bana. I found a love following me, darling, just stay by and follow my lead. I found a love beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me, 'cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time, darling, just hold my hand, be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes, baby, yeah. We are dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the cross, listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect tonight. Dun, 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 dun. Wow, bravo, bravo, bravo kabisa, bravo ku muhanzi wacu, ku munyamakuru, mbese kuri byose. Ariel, kubera iki ukunda iyo ndirimbo se? Umuhanzi umukundira iki n'indirimbo ze? Nkunda ko aririmba indirimbo z'urukundo kandi afite n'ijwi ryiza. Umukundira ko icyambere aririmba indirimbo z'urukundo, cya kabiri afite ijwi ryiza. Wumva wamwigiraho? Ubuse abana se wenda batabashije kumva neza iyo ndirimbo, ubabwiye muri makeya ka message karimo nakaye? Message irimo muri iyo ndirimbo, sibyo? Urayizi? Iyo uyiririmba ntago wumvaga ikintu ashaka kuvuga uwo muhanzi? Bwa mbere numvishe nyine ko ashaka kuvuga ko ari we ngo
ari we ubuzima bwe. uwuhe buzima bwe umukobwa aririmbaga? Ehe. Noneho Njye numvishe. nicyo wumvishe. Noneho wikundira indirimbo z'urukundo? Ntabwo byoroshye kabisa. Uyu munsi ndababwiye ngo ni umuriro. Twagiye kwa Teta. Teta, wowe se ufitiye impano? Nayo? Oya, ntabwo bishoboka we, ntabwo bishoboka nubwo ushaka kubyumva. Hari indirimbo basuzi? ntabwo nzizi zose. Nta kibazo, wowe ririmba iyo uzi nubwo kaba agace gatoya. Ririmbira abana, sibyo? Ready, I'll be thinking. I want you to be happier. I want you to be happier. When morning comes, I see what we become. In the cold like there was a frame. Story ends. We be like no cause. We pretend we be okay. Iyo ngiyo ni yande? Yeah, Justin Bieber. Ya Justin Bieber? Ntabwo mu Rwanda nta muhanzi ukunda mu Rwanda? Arahari. Arahari? Yitwa nde? Fata mikoro mbwira. Yitwa nde? Juno? Kizigenza. Juno Kizigenza, ufite umufana hano, ntabwo byoroshye. Ati rwose Juno Kizigenza mu Rwanda niwe njyewe nemera. Ariye wowe wemera nde mu Rwanda? Ukunda nde? Buravan? Ivo Buravan? Okay, ubu se muhuye n'iki kintu wamubwira bwa mbere muhuye? Kujunguje umutwe se. Ni byinshi. Wamubwira ibintu byinshi? Ngambwira mu kimwe gusa cyonyine mite ngutumikira kimugereho. Abanza kumubwira ko indirimbo ze nazikunze. Kanamubwira ko ukamubwira iki kindi? Ugize isoni? Oya nawe ndabizi ko nta soni wagira, ngaho mbwira ikintu wumva rwose ushaka. Niki wamusaba basi muhuye nk'umuntu ukunda w'umuhanzi kandi wumva wenda hari ukuntu wamwigira, wamubwira iki? Niki kintu wakumva umusaba cya mbere? namusaba ko twakorana nk'indirimbo. Mwakorana indirimbo? Umva Buravan, noneho hano byakomeye. Ufite umufana witwa Ariel, aravuga ati rwose giye duhuye na Buravan bwa mbere namusaba ko yamfasha tugakorana indirimbo. Ese wabyemera? Tuzakubariza, sibyo? Sawa. Hanyuma rero twari turi mu cyiciro cya talent cyangwa se my talent. Abana ndizera ko namwe mufite impano zitandukanye hirya no hino, aho muri ho mwiga mu rugo se ho muri. Nizere ko namwe impano zanyu muzagenda mukomeza kuza hano mu kiganiro tukazerekana cyangwa tukazigaragaza. Hanyuma dufite n'undi mwana rero mu kanya nawe urimo gushushanya. Abartiste barakomeye, hari abartiste baririmba, abartiste bashushanya, bakora ibitabo, bagira gute, abo bose kandi batangira ari abana. Turamufite nawe mu kanya rero araza kubiyereka. Hanyuma namwe mbabwira ngo mukomeze mwereze ubutumwa bwanyu kuri iyo nimero iri kuri ekra yanyu 0788775617. Iyo ni nimero mushobora kutwerezaho message mukatubwira ese Ariel na Teta mwabakiriye gute muri studio za Prime TV muri kiganiro cyanyu Kids Corner. Ese mwababwira iki? Bakomerezaho niki mwababwira? Hanyuma mwumvishe ko Teta ashaka kuba doctor. Teta, wumva kugira ngo ube doctor bizagusaba gukora iki? Bizansaba kwiga. Ufate mikoro cyane gutyo uyiyegereze nka tantine. Bizansaba kubanza kwiga neza. Kwiga neza. Kwiga neza maho nk'urugero, kuko bivuze kwiga neza ushobora guheka bag ukajya ku ishuri nabwo ugiye kwiga neza, ariko duha urugero neza rufatika. Bizagusaba iki gifatika? Kwiga neza ngafata amasomo ku gihe, nkirinda kurangara, ugakurikira, ukirinda kurangara, ugafata amasomo yawe neza kandi ugakurikira. Kabisa. Hanyuma munyamakuru wacu tugiye kuguha umwanya ukomeze ubwira abana rero. Gira ikindi babwira abana badukurikiye, wababwira iki?
ababwira bakomeze bandike ubutumwa ko badufashe nuko batwakiriye. Okay. Nimba babona hari icyo dushaka, nimba babona hari icyo dushobora babitubwire, cyangwa nimba babona ntacyo dushobora guhindura nabyo babitubwire. Okay. Aha, presenter wacu mubana uyu munsi rero witwa Ariel aravuga ati jewe icyo mbwira abana badukurikiye batwandikire ubutumwa batubwire niki batwakiriye gute muri studio. Niki bashaka ko twongera, niki bashaka ko tugabanya se, cyangwa se niki bashaka kutubwira. Mubandikira ubutumwa ubundi hanyuma buragenda namwe bucaho abana babirebe. Hanyuma Ariel, ninde muntu ufata ikitegerezo usibye Buravan? Ninde role model wawe ninde? Role model wawe ninde? Fata mikoro bivuge neza. Ibyo bintu uvuze je ngo Nyakubahwa Paul Kagame. Aha, utangiye neza cyane. President ni ufatira icyitegererezo. Akose kuki mwese abana mu mukunda no kubera iki? Ko bafata abaturage neza. Kandi iyo habaye ikibazo agikemura acishije mu nzira nziza. Agikemura neza. Ukumva nawe wamufatiraho icyitegererezo ukavuga uti nanjye ndamutse mbaye umuyobozi cyangwa se nkayobora. Ese ku ishuri nta kintu uyobora buriya? Ku ishuri nta kintu ushinzwe? Mfite ibintu byinshi nshinzwe. Oya genda. Ati jyewe mfite ibintu byinshi nshinzwe. Ushinzwe ikibanza ubwiremo nka 2 bazi. Iyo tugiye gukora amarushanwa mu Cyongereza bavuga debate. Yes. Ninjye uri president. Ubu uri president. Ubu ukuriye debate. Okay. Iyo tugiye kuvuga amakuru ku ishuri kuri assembly. Ninjye president. Niwe president. Ubu ukuriye abanyamakuru. Sibwuje ukakamfatana courage wa. Ubu rero noneho nanjye mise ngugira president hano muri iki kiganiro. Urabyemera? Kibazo. Ko biguteye isoni se. Okay, hanyuma rero tugiye gufata akaruhuko gatoya tuza twakira undi mwana nawe agiye kutwereka impano ye yo gushushanya, araza twibwira nawe. Shimire cyane Teta na Ariel, ndiza ko tuza kubana mu kindi gice sibyo? Yego. Mwakoze kuza kuri Prime TV. Yego. Murayikunda? Yego. Aha. Mukanya rero turagaruka twakira uwundi mwana nawe atwereka impano ye. Mukanya kadufata agaruhuko, Tontore wisi adufashe aduha akaruhuko. Tunashimira cyane kuri kamera uwitwa Tonto Patrick. Abana muzamubona nzamubereka umunsi umwe. Reka dufate akaruhuko turagaruka mukanya. Yes, turacyari mu kiganiro Kids Corner rero hano kuri Prime TV kumwe na Auntie Brenda. Auntie ukunda abana bose sibye nabo mu Rwanda no hanze y'u Rwanda. Abana witwa umwana wese abari inshuti yanjye. Nakiriye rero undi musheri muri studio ngira ngo muramubona. Witwa nde? Murakoze, nitwa Imena Benito. Imena Benito, wohereje message mu kiganiro cy'ubushize usaba kuza kuri Prime TV muri Kids Corner. Twabyubahirije ngaho tubwiye rero ukuntu wabyakiriye. Nabyakiye neza, nari nishimye cyane. Wishimye cyane? Iki kintu cyagushimishije? Ko mwemeye kuntumira. Wow, okay. Abana mu byumve aho muri mu rugo. Icyifuzo cyanyu cyangwa ubusabe bwanyu. Hano ni itegeko. Duhita tubyubahiriza direct nta bintu byinshi. Hanyuma rero mbwira ufite ihe mpano? Murakoze, mfite impano yo gushushanya. Yo gushushanya. Wumva ushaka kuzaba? Niyo nkura numva nshaka kuzaba guverineri. Guverineri? Amaye nka data. Wow, dufite rero abana bakomeye. Umwati ngiye numva rwose naba president kuko mfatira icyitegerezo kuri president wa Republika. Undi naba guverineri. None se kuki ushaka kuba governor? Kumva ni impamvu ki wumva ukunda kuba governor muri wowe ejo hawe hazaza? Ndabikunda. Urabikunda? Kunda kuyobora? Wumva niki kintu cya mbere wafasha abaturage uramutse ubaye umuyobozi nkuko ubishaka? Niki kintu cya mbere ubona wakora? No kurwanya igwingira ry'abana. Wow. Reka mbabwire rwose simbabeshye, nidushake dutuze dufite abana bafite ubwenge pe. Kandi koko iyo umwana agwingiye urumva imikurire y'abari ntayo. Kandi umwana niwe gihugu cy'ejo hazaza. Ufite intego nziza. Umva courage shyiraho. Kabisa ndakwemeye cyane. Hanyuma rero
tubwire ufite imyaka ingahe, wiga mu wa kangahe, twaganire byinshi nibagiwe kukubwira ngo wibwire abana neza Benito ni muntu ki, yiga hehe, afite imyaka ingahe. nk'uko nabibabwiye nitwa Imena Benito, mfite imyaka 10, nkaba niga mu wa 4 ku kigo cya Mount Carmel School. Okay, Kimironko. Yego. Ngaho wowe ku ishuri ugezeyo bwa mbere na mbere ukiva mu rugo ugeze mu kigo, ni iki kintu cya mbere ubanza gukora? Ndahagarara bakampima. Bagupima iki? Umuriro. Ubundi nkakaraba, ninjira mu ishuri mbanje kuzamura agapfukamunwa. Okay, ukambaye neza. Kamanzi ukareba ko mbese wambaye neza agapfukamunwa. Yego. Okay. Hanyuma rero ugiye kutwereka rero mu mpano yo gushushanya wumva ukunze nibihe bihangano wagiye ushushanya bitandukanye. Kukigera ngaho rwose hari ibyo wagiye uheraho, hari ibindi waje ufite, tugende twereka abana. Sibyo? Ramubona rwose ko umva ubundi umunyabugeni agendana n'ibikoresho, mwamubonye rwose. Tugiye kugenda duhera ku cyambere, ugenda utubwira, sibyo? Ugenda utubwira ngo iki ngiki, iki gishushanyo ni iki niki, sibyo? Hanyuma niba nicyo dufite iyi foto nacyo turaza kureba. Hari umuhanzi washushanyije mu mwanya ukigera hano, nawe turaza kumubereka batubwire koko ese uyu mwana tumukorera iki koko, nk'abantu mumushyigikire. Twagiye twereke, zana hano turebe. Iyo ninde se? Umuntu aba muri cartoon. Ni umuntu uba muri cartoon? Witwa nde? Ni muri ya cartoon yitwa gute? Nawe uzi? Ko wagira ngo asa nka wa umugore wo muri Nuza so muri Kiriko. Yego? N'umugabo? Uyu ni umugabo? Okay. Ndagira ngo rero tonto adufashe twereke abana barebe, aze kutwereka neza, atwereke se uyu muntu koko, barebe uburyo ashushanyije. Ese uyu muntu bite? Tonto uramureba? Abana mwamubonye? Mwabonye kuntu Benito azi gushushanya? Okay, twereke n'ikindi, turebe ikindi gihangano cyawe. Sorry. Aha, kurura naka ngaka. Kurura naka ngaka turebe. Abana mwabonye? Murareba aka gatente se kitwa gute? Ishyiraho mikoro maze ubwira abana kitwa gute? Aho gatente nako nabonye kuri Google ndagashushanya. Wakabonye kuri Google urangije uragashushanya? Yego. Ngaho twereke wa mustari mukanya ushushanyije. Hari umustari mukanya ushushanyije, ntago nzi ngo bigenze. Okay. Turebe. Badufashe niba bafite ifoto y'uyu mustar. Badufashe bamwerekane, wizuminge cyane. Uyu mustari mwamubonye abana, yitwa nde? Mwebwe mudukurikiye uyu mustari yitwa nde? Ndabizi ko muramuzi, muramukunda. Muze kutubwira ngo uyu mustari ninde. Hanyuma nanone adufashe atwereke, sinzi ko iri bugaragare neza. Turebe ese koko uyu mustari niwe. Benito arabizi neza, Arabizi. Kabisa agiye kutwereka neza cyane ifoto ya Bruce Melody aho yamushushanyije. Tuyimuhaye tumutunguye, umva ahise kozaho nta n'iminota myinshi. Ubwo rero sinzi abana mwayibonye. Okay. Ndizera yuko rero ngira ngo mwabonye ko Benito rwose nawe ni umuntu ukaze, arakaze simbabeshe. Hanyuma zana ngo bongere barebe iyi foto. Yigumane wowe, yigumane uyimwereke gutya, yishyira imbere. Okay. Bruce Melody rero wabonye ko ufite abana bagukunda kandi baragukunda cyane cyane cyane. Wabonye ko abana barimo baragushushanya rwose. Ni ibintu byiza cyane. Hanyuma wowe ufite impano yiye, uzi kuvuga imivugo, uzi gusakuza, muzi se gushushanya nka Benito ndetse na Roger mwaramubonye ubushize nawe yaraje. Muzi se kuririmba, kubyina gakondo, mwabonye ba Kelly. Muzi kubyina se moderne, muzi kubyina zino mbyino zigezweho nyine za Bruce Melody ko murabakunda. Mbese impano yose muzi gusetsa, gukora comedy,
mwese muhawe ikaze mu kiganiro cyanyu muri Kids Corner hano kuri Prime TV. Rwose mujye mutwandikira message kuri iyo nimero mubona kuri ekra yanyu 0788 775617. Ndizera ko rero igice cyacu cya talent tugiye kuba tugisoreje ahangaha. Hanyuma Benito, gira icyo ubwira abandi bana bafite impano nkawe. nababwira ko baza muri Kids Corner niho bakagaragaza impano yabo. Okay. Bese bagerageze bashyiremo courage, bakore neza cyane. Urakoze cyane. Turamushimiye rero, turagushimiye cyane Benito. Urakoze. Hanyuma rero tugiye kuza mu kindi gice aho tugiye kwakira umubyeyi, atuganirizeho gatoya ku kijyanye n'uburere bw'abana. Umubyeyi agiye kutubwira ese ubundi umubyeyi uruhare rw'abari uruhe, ese umwana kugira ngo abashe kugera ku nzozi ze nk'izi zose abana bafite, n'uruhe ruhare rw'umubyeyi. Akaruko gatoya rero na Tontore w'isi, ubundi tugaruke mu kanya twakira umubyeyi. Turagarutse mu kiganiro Kids Corner hano kuri Prime TV hamwe na Auntie Brenda. Hanyuma twakiriye umubyeyi nk'uko nari maze kubibabwira. Urumva yo uvuze umwana hagomba kuba ari n'ababyeyi ibyo byose bamurera cyangwa se bamubyara. Ni ngombwa namwe ntago twabasiga inyuma. Tubahaye ikaze. Murakoze cyane. Turavugana nandi abana bamenye si umubyeyi utubyaya yitwa nde, aturutse he? Nitwa Kirezi Alice, abanturutse Kimironko. Yego. Aha, twagutumiye nk'umubyeyi, ibyo byose ari ibintu byinshi mukora bijyanye n'iby'abana. Harimo gufasha abana kubandikira utabo two gusoma. Wenda nubwo tutaza kwamamaza cyane, ariko ibyo ari byo byose ni inzira nziza kandi natwe turimo, twese tujya dufatanya. Ariko icyambere numvaga nifuza kukubaza ku kijyanye n'uburere bw'abana. Ari ikintu abantu bakuru twishyizemo ngo abana b'iki gihe. Ntago nzi niba kera nta bana b'iki gihe babagaho. Ariko usanga abana b'iki gihe ni wumva abana b'iki gihe. Uruhare rw'umubyeyi mu bana b'iki gihe wowe ubona ruruye. Murakoze cyane. Iyo mvugo ab'iki gihe n'ubundi ntigibura, ariko ari abana bakira n'ab'iki gihe bose n'abana. Twebwe nk'ababyeyi nitwe dufite uruhare runini kugira ngo dushyire abana ku murongo, tubatoze uburere twumva. Twifuza ko umwana wacu aho agomba kujya naha, wowe mubyeyi mutoze bitewe n'icyo ushaka ku mwana wawe. Ntabwo rero wabwira umwana ngo azaba ikini cyangwa ushaka umwana azamera gutya utabimutoje. Tugomba kubatoza bakiri batoya, icyo wumva ko umwana wawe azaba ukakimutoza akiri muto. Nitubasarure mu byo tutababibyemo. Biko ngiye bitekereza. Okay, urakoze cyane. Mu mwanya nawoze nakira abana bafite impano harimo n'umwana wawe. Jewe igihe cyose umubyeyi ngewe mbona ashigikira umwana binkora ahantu, kuko ababyeyi benshi usanga baraburiye abana babo umwanya. Ajya ngo baze ku kijyanye n'impano z'abana nk'umubyeyi, wowe ugifata gute? Bura rero ngiye nk'umubyeyi mbona buri mwana wese afite impano. Umwana wese afite impano ye, ahubwo usanga ababyeyi batita kureba impano z'abana kugira ngo babafashe kuzagura. Wenda nk'umwana wanjye afite impano yo gushushanya. Nabonye ari impano nziza ku buryo nkoresha uko nshoboye kose kugira ngo iyo mpano ye yaguke kandi bitamubujije ko akurikirana n'amasomo ye aba arimo kwiga. Nanjye wenda nakivuga nubwo nari umwana, nanjye mfite impano yo kwandika ibitabo, ndumwanditsi ibitabo by'abana. Yego. Nabonye rero ko iyo umubyeyi afashije umwana we uko yenda kose impano ye iraguka. Ahubwo tureba mu bana bacu bafite izihe mpano tubafashe kugira ngo zigende zikura. Yego. Okay, urakoze cyane. Gushushanya ni ibintu bisaba gukoresha ubwenge, ni ibintu bisaba gutekereza. Ntabwo ari nka wa muntu ndako n'imana yari yose isaba ubwenge. Ariko se umwana yo ubona agiye naho gatoya cyangwa se wenda ukabona agiye nko kudeviya, niba ariko nabyita mu ndimi z'amahanga, ugerageza ute kumugarura? Kugira ngo agume muri wa murongo, ataza guca ku ruhande intego ye. Buriya rero abana ni abantu beza cyane. Ni abamarayika nk'uko abantu benshi bajya babivuga. Umwana umurinda kumuhutaza, ariko iyo ubona mu mpano ye ayikunze, ukamubwira uti mwana wanjye
kora impano yawe komeza uyagure ariko nturangare ngo ute izindi nshingano wari ufite umwana arakumvira irinde kumuhutaza umuyobore umubwira neza kandi abe inshuti yawe yego buryo umubyeyi aba inshuti y'umwana byose birashoboka utwana ntabwo twakongera kubona abana bajya mu mihanda babaye ibirara ntabwo twakongera kubona abana bagiye mu biyobyabwenge oya rwose mbese akenshi biterwa n'uko umubyeyi yagiye yiyegereza umwana yagiye amuba bugufi kuko ari na benshi tujya tuganira akakubwira ati njyewe icyatumye nza mu muhanda mu rugo bararwanaga tukabura amahoro bakatwirukankana bakadusohora mbese ugasanga umuryango harimo amakimbirane nayo ari kimwe mu bitera abana kuba bajya kuba inzererezi ngira ngo wagira nk'inama uhereza ababyeyi hanyuma wenda tukabasezerera tukabashimira buriya rero inama twahereza ababyeyi nkanya wenda umubyeyi inama ya mbere ngiye naho ababyeyi ni ukuba inshuti z'abana umwana ntagutinye yego umwana akabona yuko umubyeyi wari inshuti ye ya mbere inshuti ye magara aho niho handi uzasanga umwana nta kintu ahisha umubyeyi yego niba ari uwamuhohoteye niba ari icyamubabaje nta cyamushimishije araza kimubwire kuko ubu uzasanga kenshi muri ino minsi turimo duhugiye mu gushaka ubuzima nitwegera abana bacu aho uzasanga hamwe na hamwe abana ari inshuti z'abakozi bo mu rugo bari aba badufasha kubarera aho yagenda akamubwira ikintu cy'ibanga atabwira umubyeyi we tube inshuti z'abana bacu be kudutinya ikindi kandi twe kubasaba ibyo tutabahaye yego tubabe hafi tumwigishe nari kuba umwana mwiza kwitonda kwitwararika mubere rero urumodo mubere sinumva mu kinyarwanda mubere urugero yego niba wifuza ko umwana ataha kare umwana akunda masomo mubere urugero ajya kubona nawe watashye kare umwana adatukana wituka ugufasha kumurera witukana ababyeyi hagati yanyu kuko ntabwo wabuze umwana gutuka abandi iyo atashye mu rugo abona ibyo bintu mwiberamo mubera urugero kandi umugire inshuti nzi ko abana bacu bazatubera abana beza cyane ni ukuri ndagushimiye cyane murakoze cyane kandi mukomeze mufashe abana murakoze cyane okay dushimiye cyane rero umubyeyi wemeye kutuvugisha uyu munsi akemera gutanga inama ze kandi nziza zikomeye ababyeyi ikintu abana babashinja cyangwa se badushinja twese ko nanjye ndi umubyeyi ni uko tubaburira umwanya wa mugani ugasanga icyo yakakubwiye nta kubona arakibwira tanti n'umurera kandi ugasanga ni ikintu kibi hari igihe nawe aba yifitiye uburere bwe yahawe ubwo ugasanga nibwo n'umwana wawe nawe atwaye cyangwa se atojwe mu gihe wakamutoje uburere bwiza turagushimiye cyane rero kuri Prime TV murakoze cyane okay turagaruka rero mu kanya n'ikindi gice cyacu cya How Fast Can You Answer aho tugiye kwakira abana bakaza gusubiza ibibazo bitandukanye ndetse uyu munsi tukaza no kubahereza igihembo abana muraza kubona ibihembo tuza kubaha uyu munsi birakomeye ariko rero nisegure ku bana mwabanjije mu kiganiro ubushize mwebwe ntacyo nabahaye ko ntacyo nakabonye ariko ubutaha namwe nzabageraho nimugire ikibazo cyane reka dufate akaruhuko mu kanya turaza kugaruka tujya mu kindi gice cyacu cya How Fast Can You Answer. Yes, turagarutse rero mu kanya ndetse ngiye no gushimira abana bitabiriye ikiganiro cyacu uyu munsi. Uyu munsi rero ibihembo mfite nk'abana basubije neza cyane ibibazo cyangwa se banitabiriye ikiganiro ngiye kubahemba umugati. Abana se mukunda umugati? Ndabizi cyane mukunda umugati. Shimire cyane rero Elite Bread baduhaye imigati yo guhemba aba bana muzatubwira uko imeze sibyo? Okay. Gabakira. Okay, mwabibonye rero abana yuko maye bagenzi banyu umugati muze kunywesha icyayi ni mutaha sibyo? Hanyuma muze kumamaga mbwire ngo tantine warumeze neza cyangwa se nagumeze neza sibyo? Okay, turabashimiye cyane rero abana twabanye uyu munsi dushimiye Benito, dushimiye Ariel, dushimiye ndetse na Teta. Babwire ngo courage mugende mwige neza sibyo? Hanyuma mutsinde muzavemo abo mushaka kubabo sibyo? Kandi n'ababyeyi bakomeze babafashe. Murakoze cyane rero reka dufate akaruhuko tuza kwakira katuni. Ndabizi ko ngiye nta katuni mbahaye. Yewewe mwanera amabuye nubwo mutabikora ariko tonto nizere ko agiye gushyiramo katuni mbaherekeza kugira ngo mbashimire ko mwabanye natwe sibyo abasheri.
Okay, akatuni y'abana reka izamuke ubundi ndaza mu kanya gatoya mbasezera nanjye mbabwira ngo mwakoze kubana nanjye. Abasezeye cyane ariko abana iyo katuni mumbwire kuri iyo telefone mwezo message yitwa gute? Muze kubimbwira ndaza kwibona kuri message zanyu. Hanyuma rero ndabashimiye cyane bo mwari mudukurikiye muherereye hirya no hino, ndizera ko mwanezerewe ikiganiro cyabashimishije. Hanyuma nibutse abantu mwese mufite ibikorwa byinshi birebana n'abana, abafite ama produit nk'abanga baduha imigati, turabashimiye cyane Elite ko mwaduha imigati yo guha abana, ndetse tunabashimira ubufatanye tugiye kugirana, tunahereza karibu n'abandi bakiriya batandukanye kuza kuri Prime TV tukabamamariza mu kiganiro Kids Corner, ndetse n'ibindi bitandukanye. Ibiganiro dufite hano ni byinshi, abana bajya babigarukaho byiza cyane birahari, so muze tubamamarize, ntago bihenze, n'ubwumvikane, kandi by'umwihariko abana bamenye ibibakorerwa biherereye hehe, babasanga hehe, ama produit, imyenda, ibintu byinshi cyane. Zayawurute se nkunda kubivuga, habera ibikinisho by'abana, abana bakidagadura. Mwese tubahaye karibu mu kiganiro Kids Corner kugira ngo tubashe kwamamariza abana. Hanyuma rero turabashimiye cyane, nshimiye umubyeyi witabiriye, nshimiye abana bahagaze hano, Teta Ariel ndetse na Benito, ndabashimiye cyane. Tugiye guha abana flowers, sibyo? Tugiye kubasezera tuba flowers gutya, turaziterura, duterure, twagiye tuzibahereze flowers. Abana mwakire flowers, turabakunda kandi mukomeze mukurikire Prime TV, tubahaye rwose umunsi mwiza, tubifurije mbese umunsi mwiza, mugubwe neza kandi mukomeze mugire uburere n'ubuhanga, ubundi mukomeze muzamo abadamu beza, abagabo beza twifuza mu gihugu. Murakoze cyane. Thank you.